Bavandimwe bacu dukunda cyane mu izina rya Yesu Kristo turabasuhuje. Yesu ashimwe aho muherereye hose. Wahaye ikaze muri bwa butumwa mumenyereye buri wa gatatu unga udafa. Iki ni igihe kidasanzwe cyo kumva icyo umwuka abwira amatorero. Turashima Imana cyane ko yadushoboje kuri uyu munsi. Ibikoresho bikaba bimeze neza, amajwi uyu munsi akaba ameze neza. Turabishimira Imana cyane, ndetse natwe turi bazima. Imana ihabwe icyubahiro, namwe mwese aho muherereye Imana ihabwe icyubahiro ko yabarinze. Ntago turi butinde vubana bwangu, turi bwinjire mu butumwa nyirizina muri aka kanya. Ndi kumwe n'umuvandimwe wanjye, araza kubibwira mu kanya. Birashoboka ko ari ubwa mbere ukurikiye ubutumwa kuri channel ya Redouze Ouvrier, ikaba ari n'ubwa mbere ukurikiye iki kibwirizwa hunga udapfa. Birashoboka, niyo mpamvu muvandimwe ari butwibwire kugira ngo atwibwire aho ari ndetse n'uwari we n'impamvu y'ubu butumwa atambutsa kuri iyi channel. Njyewe nitwa Patrick Kamanzi, ndi mu Rwanda muri aka kanya. Ndashima Imana kubw'ubuntu bwayo kuba yemeye ko uyu munsi ubaho icyubahiro cy'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo twongeye kugushima no kuguha icyubahiro kidasanzwe. Ubuntu bwawe buraduhagije, niyo mpamvu turi hano kugira ngo udukoreshe uganirize n'ubwoko bwawe Mana. Ni ukuri ku bwacu ntabwo byari gushoboka, ariko kubwawe kuko wabigambiriye, niyo mpamvu bisohoye icyubahiro kibi cyawe. Dusabe umuntu wese uri hano ukurikiye ubutumwa, umuha umugisha, umuvane mu rwego, umugeze mu rundi. Umukozi wawe wateguye uyu munsi kugira ngo abe igikoresho cyawe uri bukoreshe, umugirire neza Mwami. Ndahamya, ndashidikanya na gato, we natuganiriza ntacyo turi bwumve, ariko wowe ni umunyura mu mwuka wera, turi bwumve ndetse turi buhinduke, ndetse Mwami mwiza turi bufata icyemezo kidakuka uyu munsi. Urakoze Mana nziza, komeza utugirire neza muri byose. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze kandi twizeye. Amen. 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 Yesu abaha umugisha mwinshi. Reka twakire umuvandimwe wacu, karibu kandi utangire utwibwira. Murakoze cyane, nongeye kubasuhuza nanone mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amazina yanjye ni Shyaka Edward, umusore wagiriwe ubuntu na Kristo, ariko iyo igihe kimwe ari igihe bizahinduka nkaba umugabo wagira ubuntu na Kristo nka mwene data umuvandimwe wanjye Kamanzi. Amen. So ntatinze rero, ayo niyo mazina yanjye. Ndi mu gihugu cya Uganda, mu mujyi wa Kampala. Murakoze cyane, tubaha ikaze mu kiganiro hunga udapfa, mu yandi magambo hunga utarimbuka. Duhagaze mu itangiriro, mu cyanditswe kiri mu itangiriro ibice 19 umurongo wa 17, aho isi yari imaze kuba mbi cyane, Uwiteka agiye kuyirimbura, arimbura Sodomu na Gomora. Icyo gice cyari kimaze kuba kibi cyane. Arangije atuma marayika we, abamarayika we basanga hari umugabo umwe wibabarije umutima yanga ibyo gukiranirwa, akunda ibyo gukiranirwa, yubaha Uwiteka, uwo bitaga Loti n'urugomo. Arimo abasohora ku murongo wa 17, bageze mu nkike cyangwa mu marembo y'uwo mudugudu cyangwa y'icyo gihugu, reka mbivuge gutyo, arababwira ati muhungire kuri uriya musozi, abere ku musozi aho umujinya w'Uwiteka utagombaga kugera. Arangije aravuga ngo kandi he kugira uwuhindukira ngo arebe inyuma. Natwe uyu munsi rero nje kukubwira ngo hunga udapfa. Isi uko bwira n'uko bukeye, turimo turareba ibimenyetso bigaragaza kugaruka k'Umwami wacu Yesu, kandi isi irushaho kuba mbi nayo nk'uko byanditswe kuri yo. Nabisi, nangeje kukubwira ngo hunga utarimbuka, kandi uhungire muri Kristo, niwe musozi wenyine dushobora kwihishamo ibyo byose bizatera. Noneho kandi ntuhindukire nawe ngo urebe inyuma. Mukaroti yarahindukiye, urugendo rurangiriraho, aba inkingi y'umunyu. Mu yandi magambo, urugendo rw'agakiza ntiyarukomeje, byarangiriye aho. Nawe udahindukira ngo usubize amaso yawe n'umutima wawe mu byo wihannye cyangwa wavuyemo. Muri Sodomu na Gomora wavuye mu bikorwa bidakwiriye n'ibidatunganye. Hunga udapfa. Ndabakunda cyane, sindi butinde rero. Reka dukomeze tugire gute, tuganire. Noneho turi mu itangiriro
Sorry, aho naho ikiganiro cyacu gishingiye. Ariko uyu munsi turaganira ku ijambo riri muri Luka ibice 12, umurongo wawo wa 35 kugeza ku wa 40. Umutwe w'ijambo uravuga ngo tube maso dutegereje kugaruka ku Mwami Yesu. Luka ibice 12 umurongo wa 35. Tube maso dutegereje kugaruka ku Mwami Yesu. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazabahirwa. 39. Kandi mumenye ibi yuko nyiri inzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Mwabyumvishe bene da, umutwe w'ijambo watubwiye ngo tube maso dutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu munsi aya magambo iri jambo mvuga Kristo ntabwo yaritubwiye aciye mu kanwa k'abigishwa be cyangwa k'intumwa ze. Nta nubwo Kristo yarivuze aciye mu kanwa k'abahanuzi be, kuko hari ijambo yagiye avuga aciye mu bagaragu be yatoranyije. Ariko iri jambo yari yivugiye we ubwe igihe yari ari mu isi yaraje gucungura umwana w'umuntu. Yongera kutwibutsa yuko ibihe nk'ibi kandi atwibutsa uko dukwiriye kwitwara dutegereje kugaruka kwe. Mu yandi magambo, niyo mpamvu kugaruka k'umwami Yesu ari uko ukuri. We ubwe yasize abitwibwiriye. Arangije aravuga ngo mube maso mutegereje kugaruka k'umwami Yesu. Nanjye nje kukubwira ngo ba maso utegereje kugaruka kwa Kristo. Umuntu ashobora kuba kubera maso urugo rwe. Umuntu ashobora kubera maso abana be, ese umugore we cyangwa umugabo we. Umuntu ashobora kubera maso akazi ke cyangwa igihugu cye. Ariko cyangwa umuryango we cyangwa se ibyo akora bindi bitandukanye. Ariko uyu munsi noneho ijambo riratumye ngo tube maso dutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu. Mu yandi magambo, tubere maso agakiza twahawe kugira ngo tuzabane n'umwami wacu Yesu. Kandi ni nacyo cyibanze gikwiriye. Ibi bindi dushobora kubera maso ni iby'igihe gito. Wabibera maso n'ubundi iherezo ryabyo bikagenda. Umwana ushobora kuba umukunda ukamurinda amanywa n'ijoro, ariko ejo igihe cye cyagera agapfa kandi agapfa akakugwa mu maboko. Ese umugore wawe, ese umugabo wawe, ese inshuti yawe, ese umubyeyi wawe n'igihugu cyawe, ye wakibera maso, ariko igihe cyagera abandi Imana ikagiha abandi bakakigukura mu maboko. Ariko igikwiriye dukwiriye kubera maso tutazamburwa kugira ngo tutacyamburwa ni agakiza konyine, ubugingo buhoraho kugira ngo tuzabane na Kristo ubwo azaza. Ntatinze rero, umurongo wa 35, Umwami Yesu yatubwiye ibintu bibiri tugomba gukora. Ikintu cya mbere avuze ngo muhore mukenyeye. Ni Luka 12 umurongo wa 35 kugeza kwa 40. Icya mbere yaravuze ngo muhore mukenyeye. Icya kabiri aravuga ngo amatabaza yanyu yake. Noneho nje kukubwira ngo mbese wowe urakenyeye, ukenyeye urugendo, ukenyereye urugendo, ukenyereye urugendo rujya mu ijuru ruva mu isi, uriteguye. Guhora dukenyeye n'uguhora twiteguye. Mbese ubundi ni ugukenyereye. Reka turebere hamwe kugira ngo turebe icyo dukwiriye gukenyera. Ngenzi yuko dukwiriye gukenyera umwambaro bita gukiranuka, ariko kwera imbuto zikwiriye abize. Reka dusome mu byahishuwe, kuko ndagenda nihuta sindi butinde rwose. Ibyahishuriwe Yohana ibice 19 umurongo waho wa 7 n'uwa 8, ngo tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Murongo wa 8. Kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Uwo mwenda w'igitare mwiza ni wo mirimo yo gukiranuka y'abera. Wumvisha umwambaro icyo dukwiriye guhora dukenyeye. Kristo ubwe yatubwiye ngo muhore mukenyeye. None hano atweretse yuko ngo ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, kandi umugeni yeniwe akaba amaze kurimbishwa ngo ahawe kwambara umwambaro w'igitare mwiza. Ngo kandi uwo mwambaro w'igitare mwiza
ngo niyo mirimo yo gukiranuka y'abera. Ni ukuvuga ngo gukiranuka niwo mwambaro tugomba guhora dukenyeye nk'abageni ba Kristo. Ni mpamvu yatubwiye ngo icya mbere yaratubwiye muhore mukenyeye, ni ukuvuga ngo turi abageni be. Yatwerekaga umwambaro ukwiriye umugeni we, kugira ngo naza azasange tukiri muri uwo mwambaro w'abageni, tumusanganire tujye mu bukwe bw'umwana w'intama. Icyo ni icya mbere nk'umugeni wa Kristo ukwiriye gukora. Icya kabiri aravuga ngo amatabaza yanyu ahore yaka. Ubundi ndagira ngo nsobanure aka kantu, amatabaza guhora yaka. Amatabaza, imitima y'abantu bose Imana yaremye ni amatabaza. Buri mutima wa buri muntu wese Imana yaremye ni itabaza. Ahubwo harimo ibyiciro bibiri. Ni ukuvuga ko hariho amatabaza yazimye ataka, hakabaho n'amatabaza yaka. Ayazimye ni ayatarakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, kandi amatabaza yaka nayo yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza. Noneho kubera icyo avuze ngo amatabaza yanyu ahore yaka, ni ukubera iki? Reka dusome mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 8 umurongo wa 12. Ibice 8 umurongo waho wa 12, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Haravuga ngo umutwe w'ijambo uravuga ngo Yesu ni umucyo w'isi. Yesu yongera kubabwira ati, ni njye mucyo w'isi, unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. Aha nanone iyo usomye nanone aho ngaho muri Yohana igice cya mbere umurongo waho wa 4, nanone harabisobanura naho reka mpongereho, sinzi impamvu umwuka yarahanzaniye. Ni uwa 5, muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenye. Yesu ashimwe bene Data. Hano tubonye neza yuko Kristo ari we mucyo w'ubugingo, kandi yatubwiye ngo amatabaza yanyu ahore yaka. Amatabaza kugira ngo yake ni uko aba afite uwo mucyo. Nababwiye ko amatabaza ari imitima yacu y'abantu. Noneho umutima udafite Kristo nk'umucyo ntabwo ushobora kwaka, ntabwo iryo tabaza rishobora kwaka. Kristo, umwuka wera ni we Kristo muri twe, kandi ni we mavuta, ndetse noneho akongera akaba n'umucyo. Iyo ageze muri wa mutima, amavuta barimo ndetse n'umucyo uburasiye muri wowe. Ni ukuvuga iki rero? Uzabigerageza urebe niba ufite amashanyarazi, umuriri wawe, urebe umuriri iyo ugiye amatara ntacyo aba akimaze, urayacana ariko ntiyaka, umwijima uranga ugakubita. Noneho kandi umuriro waba uhari wacana itara rikaka. Bisobanuye iki? Itara rigira umumaro kubera ko hari umuriro, umuriro cyangwa amashanyarazi, kubera ko uhari. Iyo udahari ryatara ntacyo rimaze. Ni ukuvuga iki? N'imitima y'abantu kugira ngo yake ni uko haba hari Kristo, kuko ari we mucyo, niko twabibonye, kandi niwe mavuta. Ni ukuvuga ngo ni uko aba amaze kwicara muri uwo mutima ukaka, ukagendera mu mucyo, akakuyobora umwuka wera muri twe, niwe mucyo kandi niwe mavuta. Noneho ibyo ni ibintu bibiri yatubwiye tugomba gukora. Icya mbere, guhora twiteguye twambaye umwambaro dukenyeye, umwambaro wo gukiranuka nk'abageni be. Icya kabiri ni ukuba amatabaza yacu yaka, umwuka wera ari muri twe, dukora ibyo gukiranuka, kandi nanone byose birahuza no kuba dukenyeye. Umwuka yari yageze muri twe niwe uduhesha gukenyera gukiranuka, kuko gukiranuka tubiheshwa no kwizera Yesu Kristo. Wowe utarizera rufite yanyu, nawe uyu munsi wizere uhabwe gukenyera gukiranuka, kandi itabaza ryawe ryawe, uve mu mubare w'amatabaza yazimye cyangwa adafite umucyo, adafite urumuri, utangire kugendera mu nzira zo gukiranuka. Nawe witwa ko wari warizeye, reka mbahe urugero. Hari abakobwa 10 Kristo yatubwiye, 5 b'abapfapfa na 5 b'abanyabwenge, bose ngo bari bafite amatabaza kandi yaka. Ni ukuvuga iki? Ubwo ngarutse ku ruhande noneho rw'abizeye twese. Twese tugaragara nk'aho twakijijwe, dufite agakiza muri twe, umwuka wera ari muri twe. Ariko ndagira ngo mbwire ngo hariho 5 b'abanyabwenge na 5 b'abapfapfa. Ni ukuvuga iki rero? Aba ngaba 5 bo bariraye, bumva ko barangije, bakijijwe byarangiye, batangira kwivanga. Ariko abandi 5 nanone bo ntibirara, basigara baciye bugufi, bakora ibyo gukiranuka, bashaka mu maso y'Imana, birinda icyaha n'igisa nacyo, bategereje kugaruka k'umukwe, bategereje kugaruka kwa Kristo. Mu gihe abandi bo bavuga twarasenze, twabwirije ubutumwa bwiza. Niba warabwirije uyu munsi urakora iki? Twarasenze, niba warasenze uyu munsi urakora iki? Aho ni waba urimo usengera mu mabara nk'abandi bose cyangwa mu bubari?
twakoze iki n'iki, twarakiranutse, uyu munsi urimo urakora iki? Ariko abandi batanu bo bahora bafite inzara n'inyota, bavuga bataraza, bishakira amavuta mu mperezo, ntibarambirwa, ntibacogora, bakomeza bategereje kugaruka k'Umwami. Uyu munsi niyo mpamvu Abakristo bamwe iyo umubwiye ibyo kugaruka kwa Yesu ahita akubwira ngo ngo nabaretse, bisobanuye ngo nta rukundo rwa Kristo rukiri muri bo. Kuko icya mbere twabonye ko turi abageni ba Kristo nk'uko ijambo ryawe tubwiye, yaradukoye, yadukoye inkwano iruta izindi nkwano. Mu by'ukuri umugeni nzakunda cyangwa se umugore nzashaka, nzamuka inka, siko bimeze. Ariko Kristo ntabwo yakoye inka, n'abandi mu yandi moko bitewe n'imico yabo baba bafite ibyo bagenda bakora. Ariko Kristo yakoye amaraso ye, yakoye ubugingo bwe kugira ngo mbuwe nawe ubuwe. Iyo niyo nkwano, nta n'inkwano izigera ingana nayo. Kuko nta mwana w'umuntu ku isi wagukunda ngo avuge ngo okay, kugira ngo mbane nawe nimunyice hanyuma noneho nzabane nawe. Ntibishoboka. Ariko Kristo we yaritanze, aravuga ngo kuko nshaka kuzabana nawe, nibanyice amaraso yanjye agucungura abe inkwano kugira ngo ukizwe, tuzibanira iteka. Bisobanuye iki rero? Twarakowe. Ndagira ngo mbibarize abashatse cyangwa murabizi cyangwa abashatswe. Iyo umusore yamaze gukwa cyangwa se iyo amaze kugirana nawe isezerano, niyo yaba atarakwa, ari mu nzira zo kugira ngo azakwe, uhora witwararika kandi nawe uhora utegereje ufite amatsiko yo kuvuga ngo ariko uwo munsi uzagera ryari. Uwo munsi nawe ugahora wirinda ikintu cyose cyakurangaza kugira ngo hatagira ikizakwicira urugendo cyangwa se kuzabana n'uwagukunze. Natwe rero twarakowe, kandi nanone iyo yamaze gukwaho uba utegereje wa munsi. Twarakowe, dukwiriye kwicara dutegereje umunsi w'ubukwe bw'Umwana w'Intama, umunsi w'ubukwe bw'Umwami wacu tuzabaniraho nawe. Araza vuba. Ntiturangare, twirinde, dukenyere umwambaro wo ukwiriye abageni be, kandi amatabaza yacu yake itabaza Umwuka Wera, ni we wari udutunganya aduhindura abageni bakwiriye, kuko umucyo w'Imana uba uri muri twe. Umwuka Wera ni we utweza akaduhindura abageni bashyitse b'Umwami wacu Yesu Kristo. Nshuti yanjye, hunga utarimbuka, hunga udapfa. Umwuka Wera iyo ari muri twe ni we uducunga. N'umugeni iyo yamaze gukobwa bajya bakora ibyo bita kwarama cyangwa kwiyitaho, akisiga, akikoraho kugira ngo skin rashes ziveho, akitunganya kugira ngo wa munsi uzagera ari umugeni utunganye. Natwe rero nk'abageni ba Kristo yadusigiye Umwuka Wera kugira ngo umucyo ube muri twe, udutunganya, udukuraho ibidakwiriye, kugira ngo tube abageni bashyitse ba Kristo. Uwo munsi tuzahishurwe dusa nawe, tuzahishuranwe nawe, dusa nawe, turi mu bwiza bw'umugeni wa Kristo. Hunga utarimbuka. Ariko hagati aho hari akandi kantu nakoreye ubushakashatsi, iyi ngingo nyitinzeho. Naje gusanga umukobwa ashobora kuba ari ku gice runaka, nagakoze kuva kera aho nahamagariwe. Uwo mukobwa ugasanga ni umukobwa w'imico myiza kandi mizima, ntacyo abaye, ariko ugasanga nta musore n'umwe ushaka kumwitaho no kumurambagiza. Imyaka ikagenda ikagenda ikagenda, akanakura, ye nta wumubaza ati, nta n'umubaza ati yewe yewe, nta wumubaza ati ariko wowe bite byawe ko, nta wumubwira. Umukobwa nawe akituriza agatege. Igihe cyaba kimwe Imana ikamuzanira umukunda akamurambagiza bakagirana isezerano. Mwumve rero ikintu nizemo hano. Iyo amaze kubona umuntu w'ukuri umukunda, babihagazemo bari mu murongo kugira ngo bazabane akaramata bakiri mu isi, kuko hano ni igihe gito. Mu isi turabana tugatandukanywa n'urupfu cyangwa se no kuzagaruka kwa Kristo. Noneho igisekeje, ba basore bose batamurebaga, iyo bumvishe ko hari uwaje kandi abirimo neza, wari uzi ko nabo batangira guhindukira, baza bamubwira ngo twaragukunze. Iki kintu cyambereye isomo rinini cyane. Nutajyaga ashaka kumuvugisha, nutamutekerezaga, aho niwe atangira kuzira amwereka urukundo, amukunda ukuntu ari rwinshi cyane. Yo, ariko ari amayeri ya Satani kugira ngo amuteshe urukundo nyakuri, kugira ngo amukure mu murongo w'urukundo
rukwiriye rw'uwamukunze by'ukuri ushaka kuzabana nawe. Rero iyo abaye umukobwa w'umupfapfa atangira kumva ibyo ba bandi bamubwira, iyo abaye umugeni w'umupfapfa, natwe turi abageni ba Kristo nshuti zawe kandi twarakowe. Iyo abaye umugeni w'umupfapfa atangira gutega amatwi ba bandi, noneho agatangira kubihuza, akatangira kujyamo ngo ari kubaho, sinaba naribeshye. Urumva atangiye kudawutinga cyangwa se gukekeranya kuri wa wundi wamukunze by'ukuri. Ese wenda wanamukoye cyangwa se uri mu nzira zo kugira ngo amukwe, noneho agatangira kumva ya majwi, agatangira no gukomperinga cyangwa kugereranya ibyo amagambo yamubwira, agatangira kuvuga ngo ariko nguri uyu si umbwira ibintu byiza. Ariko iyo ari umukobwa, ari umugeni w'umunyabwenge, ese iyo ari umusore w'umunyabwenge ahita anamubwira ati ahubwo mfite uwankunze, tubaye tuguteguje mu gihe runaka, turategura kuzakora ubukwe, uwo ni umugeni w'umunyabwenge. N'umusore ntabwo ari ku bakobwa gusa, n'umusore ushobora kuba wari uri aho. Abakobwa nta n'umwe wari bukwitayeho, ejo wabona uwo muzabana mumaze kubyumvikanaho, mugiranye isezerano by'ukuri, umugeni nyakuri, za nkumi zigatangira kukwicisha imbere. Iyo uri umusore w'umupfapfa cyangwa ubaye umukwe w'umupfapfa, utangira kuzikurikiza amaso, ukavuga uti ariko ubaha sinaba naribeshyera. Ariko ayo ni amayeri ya Satani aba agira ngo agukure mu cyerekezo cyo kuva mu rukundo nyakuri. Natwe Satani rero muri ibi bihe arimo arazana amayeri menshi, kuko arabizi yuko twakowe, turi abageni, turi abageni bene data. Niyo mpamvu umwami hano yatubwiye ngo muhore mwitegure, kandi nawe utaraba umugeni uyu munsi wakwemera ukamwizera ugahunga ukava mu kurimbuka ukajya mu bugingo buhoraho ukizera Kristo ukaba umugeni, nawe ugakenyera umwambaro wo gukiranuka nk'uko twabibonye, kandi itabaza ryawe rikakwa kugira ngo ahore agutunganya nk'umugeni we, kuko umwuka wera ari muri wowe. Umwuka wera niwe mavuta kandi niwe mucyo muri twe, kuko niwe Kristo muri twe. None iyo ageze mu mutima, wa mutima ni itabaza, ubwo itabaza ryawe riba ryatse, noneho ukagenda usa nk'umugeni utunganye wa Kristo. Noneho iyo uri umusore w'umunyabwenge rero, iyo utari umunyabwenge utangira gukurikiza amaso yako ukavuga utari kwaho sinaba naribeshye mbere, kuki batazaga? Ese wa mukobwa wa mugeni wowe, mbere umusore atarakubwira ijambo, kuki bari batakubwira? Kuki bakubwiye ari uko baragira ngo baguteshe urukundo nyakuri? Na Satani arimo arazana amajwi, wikumva amajwi y'umwanzi. Niyo mpamvu ijambo ryambwiye ngo nimuberekere Satani, ngo ahubwo murwanye Satani azabahunga. Ntitumuberekere, ntitumuhe inzira, ntitumuhishe yuko dufite uwadukunze, ahubwo tumurwanye mu izina ry'uwo wadukunze, Yesu Kristo. Twirinde icyaha n'igisa nacyo, duhagarara mu gukiranuka, tugendera mu nzira zitunganye yadusigiye, twambaye umwambaro wo gukiranuka. Noneho Satani mwimuhe umwanya, nimuhe urwaho Satani, niko ijambo ryambwiye, kandi nimuhe n'urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko yinezereza mu bitubahisha izina ry'Uwiteka. Hunga utarimbuka, hunga udapfa, va mu cyana igisa nacyo. Nawe wakijijwe, kanga ukurebe mbese itabaza ryawe riracyaka? Ese ubundi uracyafite imerezo? Ufite imerezo irimo andi mavuta kugira ngo utarambirwe ibyo kuzaza k'umwami? Uyu munsi abantu benshi bitwa abarokore ntibashaka kuvuga ku kugaruka k'umwami Yesu. Bitewe n'iki? Nuko babaye abakobwa b'abapfapfa, bararambiwe, babivuyemo, baranamutse, bo bakurikiye Imana kubw'ubutunzi bw'isi gusa, kubw'inda zabo n'indamu zabo, ntabwo bagikurikiye Imana kubw'ubugingo buhoraho, ntabwo bakize Kristo kubw'ubugingo buhoraho. Kanguka, hunga. Arangije aratugereranyiza hepfo aho twatangiriye muri Luka 12:36. Ku murongo wa 35 wa 36 aravuga ngo mumere nk'abagaragu bategereje shebuja wavira mu bukwe kugira ngo nakomanga bamukingurire. Ngenje kukubwira urwo ni urugero yaduhaye agenekereza. Umugaragu ntashobora gusinzira ko azi ko shebuja akiri hanze, ahora ari maso kugira ngo naza amukingurire. Natwe ntidusinzire, noneho twebwe ni turi abagaragu. We yatubwiye ngo tumere nk'abagaragu, ariko twe ntituri abagaragu, ahubwo turi abana kandi turi abageni. Ijambo ryabitubwiye neza ni mu byahishuro Yohana 19 umurongo wa 7, ngo dore ngo mbona umugeni wa Kristo ahishurwa w'umwana w'intama. Turi abageni be, ni nayo mpamvu yadusigiye umwambaro w'abageni ari wo gukiranuka, ndetse adusigira itabaza ry'ubugeni cyangwa se ikidutunganya kugira ngo tube umugeni ushyitse, ari we mwuka wera muri twe kugira ngo amatabaza yacu ahore yakadusa nk'abageni bakwiriye. Bene data, ubu turaramye twiteguye guhishurwa k'umwana w'intama.
n'ijuru rifite amatsiko, abamarayika be bahora biteze kureba uwo mugeni w'umwana w'intama. Kuko turategerejwe, arimo aradusigisha ubwiza bw'umwuka wera we muri twe, n'ijambo rye ridutunganya umunsi ku wundi, riduhindura umugeni ushyitse wa Kristo. Hunga utarimbuka, hunga udapfa. Noneho igisekeje, arangije aravuga ngo mumere nk'abo bagaragu, ariko twebwe turi abageni, ahubwo tumere nk'abageni bakowe, twarakowe, bategereje umunsi w'ubukwe. Kandi niba yaradukowe, ntago tugomba guhora twiteguye tuzi yuko igikurikira ari ubukwe. Kandi nanone ntago yatubwiye umunsi w'ubukwe, ariko yatweretse ibizatwereka ko ubukwe bwegereje. Yadusigiye ibimenyetso. Nawe mu buzima bwa buri munsi, iyo uri hafi kurongora cyangwa kurongorwa, hari ibimenyetso bigaragaza ko igihe cyegereje. Natwe yadusigiye ibimenyetso, aravuga ati nimubona ibi bimenyetso, ibi n'ibi n'ibi, uyu munsi turimo turabibona bisohora umunsi ku wundi. Imuhazi intambara n'intambara, gukora ku mugome birimo biragenda bijya mu buryo, ngira ngo kenshi tuje tugenda tubiganiraho, imyuzure hirya no hino, inzara, ibyorezo, umunsi ku wundi birimo birasohora, nshuti zanjye, birimo birasohora ibishyitsi hamwe na hamwe, imitingito ariyo niyo myuzure n'ibindi. Ni ibimenyetso bitugaragariza ko ubukwe bw'umwana w'intama bwegereje, ari hafi kugaruka gutwara uwo yakoye inkwano y'igiciro, ariyo maraso ye. Nshuti yanjye, hunga utarimbuka, hunga udapfa, araza vuba. Va mu bakobwa batanu niba warakijijwe, muri abo barambiwe batagishaka Kristo kubw'ubugingo buhoraho, ahubwo bamushaka kubw'imitsima bariye bagahaga. Hari ijambo ry'Imana muzarisome riba muri Yohana ibice 6 umurongo wa 23 guhera kuri 23 kugeza kuri 30, cyangwa se uzahere kuri 27. Hatwereka abantu bamushakaga inzira zose ngo biruka bajya hakurya y'inyanja, batega amato bagira bati bamugezeho, baramubwira ngo mwigisha, mbese kuva kare wari hano? Arangije aravuga ngo ni ukuri ndababwiza ukuri, igituma munshaka si bya bimenyetso mwabonye, ese si ubugingo buhoraho, ese si ukunyizera, si urundi rukundo, ngo ahubwo ni ya mitsima mwariye mugahaga. Ntabwo byamunejeje. N'uyu munsi hari abakobwa batanu b'abapfapfa barimo bamushaka kubw'imitsima bariye bagahaga gusa, batamushaka kubw'ubugingo buhoraho. Arangije arongera ababwira akantu hepfo ku murongo, ku mirongo ikurikira, aravuga ngo ndababwira ukuri yuko mudakwiriye gukorera ibyo kurya bishiraho, ahubwo mukorera ibyo kurya bigumaho kugeza ku bugingo buhoraho, ariko gushaka Kristo w'ukuri w'ubugingo buhoraho kugira ngo muzabane iteka ryose. Nshuti yanjye, shaka umwami Yesu utamukurikira mitsima. Va muri abo batanu b'abapfapfa basinziri. Noneho hepfo nanone hari n'indi jambo yatubwiye hariya muri Luka 12 38:9, arongera aravuga ngo iyaba arongera aravuga ngo muhore mwiteguye kuko tutazi igihe ashobora kuza mu gicuku cyangwa ku manywa. Twebwe icyacu ni ukumenya yuko turi abageni be twakowe, tugahora twambaye umwambaro w'ubugeni ariwo gukiranuka, amatabaza yacu agahora yaka, ariko kuba Kristo ari muri twe, umwuka wera ari muri twe, dukora ibyo gukiranuka. Noneho naza mu gicuku azasange twiteguye nk'abageni be, naza ninjoro azasange twiteguye. Reka mbabaze, umuntu wese iyo yakowe nk'uko nabivuze ahora yiteguye, abizi ku isanisa, ategereje uwo munsi, ntaryama, ntasinzira, ntaruhuka ku manywa na nijoro, avuga ati uwo munsi uzagera ryari? Bene data, nihuse na kera tukiri abana, iyo wabaga ufite urugendo, natwe n'uyu munsi niyo waba uri mukuru, bakakubwira ngo tuzagutwara ibunaka, none uzi kuzurira imodoka. Kuko icyo gihe kugenda mu modoka ntibyari cyane. Ntago wasinziraga, ni wowe wavugaga utari ku uwo munsi uzagera koko. Uwo munsi noneho waba wegereje iryo joro ukabura ibitotsi burundu, kuko uzi kuzajya ahandi hantu kurutazi, ukagenda mu modoka ukajya no mu gicu utazi, ese ugasangayo abukumbuye cyangwa ukundi. Natwe uyu munsi duhore twiteguye, twe gusinzira, dufite urugendo ruva mu isi rujya mu ijuru, noneho aho tutazurira imodoka, aho tutazurira indege, aho tutazurira lift, aho tutazagendera muri train, ahubwo tuzagendera mu bwiza bw'umwuka wera, ngo mu kanya nk'ako guhumbya. Niko ijambo ryambwiye mu Bakorinto ba mbere 15:51 n'uwa 52, aravuga ngo icyakora ntabwo tuzasinzira twese, ngo ahubwo mu kanya nk'ako guhumbya. Yo,
ngo Imana nivuga twese tuzahindurwa mu kanya nk'ako kumbya n'abasinziriye bazazuka. No mu Batesalonike ba mbere bice b'umurongo wa 18 kumanuka niko bavuga, tuzahita twambara ubwiza bw'umwuka wera ryatabaza riri muri wowe ryaka. Niba itabaza ryawe ryaka, bwa bwiza butuma ryaka, nibwo buzakonektinga n'ubwiza bw'umwami. Duhite duhindurwa ako kanya, tuguruke mu kanya gato nshuti zanjye. Rero gira amatsiko, niba umwana yarabaga afite amatsiko yo kuzajya mu rugendo kurira imodoka, ese akurira indege, n'umuntu mukuru yazi ko agiye kujyana kuratari yakagiye agira amatsiko. N'uyu munsi ufite urugendo, umara igihe urutegura kugira ngo hatagira ikizica urugendo rwawe. Uritegura ugapakinga, ukitegura, ukitunganya, ukagura itike y'indege cyangwa itike y'imodoka mbere y'igihe, ukitegura kugira ngo atazagira ikindi. Nawe itegure, ba maso, itunganye kugira ngo atazagira ikica urugendo rwo gusanganira umwami wacu Yesu. Araza vuba. None arangiriramo ngo iyaba nyir'urugo yamenyaga igihe umujura azatereramo, igicuku umujura azatereramo, ngo yabaye maso ntacukura inzu ye. Aha harimo amasomo abiri. Icya mbere ni uko Kristo azaza nk'umujura. Umujura ntajya ateguza iyo ari bwibi, iyo ari bujyana ukwiba, ntateguza avuge ngo nzaza igihe iki n'iki. Oya, aratungurana. Ni umwami wacu Yesu we yaduhaye ibimenyetso, ariko ntituzi umunsi. Ni ukuvuga iki rero? Azadutungura nk'uko umujura atungurana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri kirimo, kuba maso kwacu dutegereje kugaruka k'umwami wacu bizatuma duhishurirwa amayeri y'umujura, kuko ijambo ryaravuze ngo umujura nazanwa n'ikindi. Yohani 10:10, Yohani ibice 10:10 ngo keretse kwiba, kwica no kurimbura. Ni ukuvuga ngo kuba maso dutegereje kugaruka k'umwami wacu bizatuma tumenya amayeri y'umujura witwa Satani, ushaka kutwiba kugira ngo tutazakomeza urugendo rujya mu ijuru. Kuba maso dutegereje kuja kwa Yesu bizatuma tunahishurirwa amayeri y'umwanzi Satani ashaka gukoresha kugira ngo atunanize urwo rugendo rujya mu ijuru. Nshuti zanjye, kanguka, ba maso utegereza kuza kwa Yesu. Arangije hepfo aravuga ngo umurongo wa 42 Luka, nk'uko twabivuze umurongo wa 40 aravuga ngo nuko namwe ngo nimuhore mwiteguye kuko mutazi igihe n'umunsi. Nshuti zanjye, umwami wacu araza vuba, ibimenyetso bigiye bisohora umunsi ku wundi. Ba maso kugira ngo ubashe gutsinda uburiganya n'uburyarya bw'umwami Satani buri hanze ahanga arimo akoresha kugira ngo ariganye benshi. Icya kabiri, kenyera gukiranuka nk'umugeni utegereje kugaruka k'umukwe wa mukonye. Itabaza ryawe rihore ryaka kugira ngo uhore utunganywa mu bwiza bw'umugeni ukwiriye wa Kristo. Umwami wacu Yesu aba mera umugisha. Ndabakunda. Hunga udapfa, ese hunga utarimbuka. Wowe wizeye ushaka gukizwa, subiramo aya magambo. Vuga ngo njyewe runaka, uvuga izina ryawe, uvuge ngo uyu munsi Uwiteka ndakwizeye, nizeye ko wakunze abari mu isi cyane, byatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Njyewe runaka, uvuga izina ryawe, Kristo mwami wanjye, ndakwizeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Mbabarira, wandukura amazina yanjye mu gitabo cyo kurimbuka, yandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubwo uzaza gutwara abawe, ntuzansige none n'iteka ryose. Mwuka wera uture muri njye, umbashishe ibyo gukiranuka. Amen. Urakijijwe nshuti yanjye, nawe amatabaza yawe yari yarazimye, hindukira uyu munsi uve mu mubare w'amatabaza y'abazimye, wongere ucane itabaza ryawe, we kwira utegereze kuza k'umwami wacu Yesu. Ndabakunda cyane. Umwami Yesu abampere umugisha. Amen, amen, amen. Yesu aguha umugisha mwinshi cyane brother. Imana iguha umugisha kuri iri jambo rikomeye Imana ikunyujijemo. Ikintu gikomeye, uvuze byinshi byiza. Imana ihabwe icyubahiro. Twakowe inkwano twahawe, ni ukuvuga ko inkwano yatanzwe ku bwacu ni ikintu kidasanzwe. Amaraso, ni ukuvuga amaraso y'Imana yandi magambo yamenetse ku bwacu twebwe abanyabyaha. Umwana w'Imana ahinduka ikivumwe ku bwacu, atakaza ubugingo bwe bw'agaciro ku bwacu, kugira ngo uyu munsi twitwe abana b'Imana. Icyo kintu tuzakizirikana iteka ryose ku bw'ubuntu bw'Imana. Tujye tumenya ko inkwano kwako ntagari za zindi wavuze wa mugani ngo inka, wavuze ko ejo n'ejo bundi nusaba umuyo nusaba uzatanga inka cyangwa inka imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, bibe mu izina rya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Hanyuma kuvuga ati ni inkwano ikomeye cyane itandukanye n'izo twebwe tujya dutanga, tugende tukizirikane ayo maraso Umwami Yesu yamennye ku musaraba ku bwacu, ntituzayapfusha ubusa, tuzayazirikana iteka ryose. Amen. Yesu aguha umugisha, Amen. kandi aho wakuye mu buryo bw'umwuka, umwuka wera yongere ahasubize byinshi uzakomeza kugaburira ubwoko bw'Imana. Reka tugusabe unasenge usoze mu izina rya Yesu. Hanyuma nimero, niba ushobora gutanga nimero yawe, ukeneye ibisobanuro, ukeneye ikibazo cyo kubaza, ashobora kukuvugisha. Imana iguhe umugisha. Nimero ni uguteranya 256 7 5 3 3 4 1 ndayisubiramo guteranya 256 7 5 3 3 4 1. Murakoze cyane Mana ya Abrahamu na Isaka na Israheli. Yesu Kristo sweetheart, turagushimiye, turakuramije kubw'uyu mwanya tuvuyemo. Ijambo ryari ratubwiye ngo duhore turi maso dutegereje kugaruka kwa Kristo mwami wacu. Dore ibihe turimo ni ibihe byo kuba maso, kuko n'umuriganya arimo arakora cyane kugira ngo ariganye abasinziriye. Data, nk'uko ijambo ryawe ryambwiye muri Danieli ngo azabashyengesha kuba ariganya. Kristo mwiza, abo ngabo ni abasinziriye, ni abatarabaye maso, kugira ngo bahore bakenye gukiranuka amatabaza ahore yaka, ariwe mwuka wera muri twe. Uwiteka, uyu munsi ndakwinginze ubabarira abari barasinziriye, wongere ubakangure, kandi nanone amatabaza yari yarazimye yongere yake, ndetse n'amatabaza yaka bafite amatabaza yaka kandi bakenye, ubakomereze muri ubwo bwiza bwawe. Data, reka isi n'abayituye bumvura ururimi aho bari mu mpande enye z'isi, bahindukire bakizwe biteguye kugaruka kwawe. Iki ni igihe cyo kuba maso kugira ngo umwanzi atatwiganye, kandi nanone kugira ngo tutatungurwa no kugaruka kwawe. Kristo mwami wacu, waradukoye, baraducunguye, turi abageni bawe, kugira ngo ubwo uzaza tuzataramane nawe. Shoboza buri wese rero, ukomeze ubane nawe, ubaye ugarutse tutarongera kubonanira kuri ibi byuma. Kristo mwiza, reka twese dutaramane nawe mu gitaramo cy'abera. Ariko ubaye utaragaruka ukemera ko tuzongera kubona, tuzabona ntitugikomeje urugendo. Uza mu bwami bwawe, umugisha buri wese, umugisha n'iyi cyano. Uwiteka, izina rya nirishyirwe hejuru none n'iteka ryose mu mitima yacu. Amen. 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 Yesu abahe umugisha. Bye bye. Irakuze naje vuba, nyoro umugeni naje vuba.